Tugiye kwiga kubyina Kinyarwanda. Ubu rero tugiye kwiga kumva injyana. Mbere na mbere, kumva injyana urabanza ukayumva, ukayumva n'amatwi, hanyuma noneho ukiga uburyo bwo kuyijyanisha n'amaguru, igihimba cyo hasi ndetse n'icyo hejuru. Ubu rero ahangaha tugiye gutangira kumva injyana, hanyuma nitumara kumenya kumva injyana nibwo turi butangire noneho kumenya intambwe runaka, nubwo ari nyinshi cyane mu mbyino tubyina tugira intambwe nyinshi bitewe n'injyana. Ariko noneho uyu munsi tugiye kumva injyana igira iti, murayumva? Pam pa pa pam pa pa pam pa pa pam pa pa. Murajya musubiramo pam pa pa pam pa pa pam pa mpa. Tugiye kujyanisha n'amaboko yacu ndetse n'amaguru. Duhere ku maguru dukoma amashyi: tin ti ti tin ti ti tin ti ti. Dusa rwose n'abigendera: tin ti ti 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 tin ti ti. Iyo njyana rero, kugira ngo tuyijyanishe n'amaguru yacu neza, iyo tubyina Kinyarwanda turika. Kwika rero bivuga guca bugufi gatoya duhinnye mu mavi, kugira ngo tuze kubasha kuvana umudiho mu itako tuwugeza mu maguru, amaguru agashyikira iki? Ibirenge byacu, kugira ngo intambwe zacu zibanje zumvikane. Ibyo rero nibyo tugiye gukora muri aka kanya: tin ti ti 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 tin ti ti. Tugiye gukurikizaho amaboko yacu: tin ti ti tin ti ti tin ti ti. Buri kuguru kujyana n'ukuboko kwako: tin ti ti tin ti ti. Hazamo icyo bita gukoresha umubyimba. Umubyimba rero, umubyimba uherereye hehe? Umubyimba wacu ni uyu nguyu tugiye gukoresha. Noneho rero turajya tuwujyana bishoboka. Ibi ni intambwe twese duhuriraho nk'abahungu ndetse n'abakobwa: tin ti ti tin ti ti. Kwikunda ni ibyacu twese, ari abahungu ari n'abakobwa, twese turikunda. Kwikunda rero birimo gutwara ijosi ryacu, birimo guseka: tin ti ti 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 tin ti ti. Nyuma yo kumenya kwikunda rero hakurikiyeho gutemba. Gutemba, twamaze kumva injyana, twamaze kumenya iyo njyana yacu tugiye kubyina uko yitwaye, uko igenda yumvikana. Noneho tukaba tugiye gutemba. Turatemba muri ya njyana yacu twatangiye, y'aya mashyi, ariko noneho dutembe: tinti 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 ti tinti. Rimwe, kabiri, gatatu, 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 rimwe, kabiri, gatatu. Nureba izi ntambwe turimo gukora, urasanga ari intambwe iva hirya ikagaruka hino, bimeze wenda nk'uko ibishyimbo, umuyaga cyangwa se igiti cyaba kirimo kugenda kigatemba ariko kikagaruka. Turatemba ariko tudatembagaye. Ubwo rero iyo umuntu atemba, aratemba ariko akagira igaruriro. Ugatemba, ugatembesha umubyimba, ariko kandi ukaza kugaruka ku buryo biryohera ijisho. Tinti tinti tinti, rimwe, kabiri, gatatu, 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 rimwe, kabiri. Imbyino zacu rero nabasobanuriraho gatoya. Imbyino zacu iteka zikoresha umubiri wose, guhera ku mutwe kugera ku mano. Turakoresha, mwabibonye ko dukoresha ibirenge byacu, tugahina mu mavi, hanyuma tugakoresha igice cyo hejuru kugira ngo umudiho usohoke, hanyuma igice cyo hejuru tukagikoresha kugira ngo tugaragaze umubyimba. Ni naho rero ijosi ryacu riba rifite akazi gakomeye cyane kugira ngo biryohe, twikunde. Mu byo twita kwikunda, tugomba gukoresha ijosi ryacu, duhindukiza n'amaso. Birumvikana ko buri kintu cyose dufite kirakora, kubera ko amaso aba agomba kureba abo uri kubyinira, cyangwa se areba abo mubyinana, abo mwaserukanye. Hanyuma hakaba no kuba noneho umuntu agomba guseka, kwerekana inseko, agomba kuba yizihiye abamurora. Iteka ryose iyo tubyina ntabwo dushobora kubura inseko ku munwa. Ntagire rero ubyina arakaye. Tinti tinti ti, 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 tinti tinti ti. Noneho gutemba, uku gutemba mwabonye, hariho ibirenge byacu, intambwe zacu, hari aho zigendera ku butaka, zifashe ku butaka, hakaba n'aho noneho tuzamuka ku mano. Mu kubyina kinyarwanda kwacu, amano akora inshuro nyinshi cyane. Kugira ngo umuntu agaragaze umubyimba neza, ni uko ari imbavu urazizamura, ari amano hari aho uzamuka kugira ngo ube wemaraye, mbese n'ukureba abone agatuza kari gafunguye, kadafunze. Ntawe ubyina rero ahese intugu. Umuntu agomba kubyina intugu ze zigaragara neza, ndetse n'umubyimba we, navuga igituza, n'imbavu bisa n'ibirambuye, kuko akenshi iyo tubyina dukoresha uyu mugongo. N'umugongo rero ntabwo ugomba kumera gutya, ahubwo umuntu agomba kuba yemye. Kwemarara rero bidufasha kuryoshya cyangwa se kwizihira abatubona no kuryoshya za ntambwe zacu turimo tugaragaza. Tinti, urabona iyo ntangiye bwa mbere ti, nzamuka hejuru, noneho nkaza kumanuka hasi, ngaca bugufi kugira ngo bigire injyana, ari byo bituma ntemba neza. Tinti tinti ti, hejuru mpagaze ku mano, nkamanuka ngaca bugufi gake ti, ariko nkoresha n'iki? Na rya josi ryanjye. Amaboko rero duherekeresha, ntabwo aba agomba gukubagana cyane, ahubwo amaboko naduherekeza, atuma ibyo twari turimo dukora biba byiza kurushaho, bifatiye muri izi ntugu zacu. Tindi tindi ti, tukarambura neza, ukongera ti ti tinti ti, rya josi nababwiye, tinti ti ti, tinti ti ti. Ngaho tujyane: ti ti ti, tinti ti ti, tinti tinti ti. Nizere ko mwese mufite inseko. Tinti ti ti, tinti ti ti, tinti ti ti, tinti ti ti, tinti ti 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 ti, tinti tinti ti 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 ti, tinti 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 ti ti, tinti tinti ti. Murakoze cyane. Rero twamaze kubona gutemba, twamaze no kubona kumva injyana. Murakoze cyane.